Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu akibwira rubanda nyina n'abavandimwe be baba bari hanze bashaka kugira icyo bamubwira. Nuko umuntu aramubwira ati, dore nyoko n'abavandimwe bawe bahagaze hanze barashaka ko muvugana. Yesu asubiza uwari ubimubwiye ati, mama ninde n'abavandimwe banjye ni bande? Nuko arambura ukuboko yerekeza ku bigishwa be ati, dore mama n'abavandimwe banjye. Kuko ukora icyo Data wo mu ijuru ashaka wese, uwo ni umuvandimwe wanjye, ni mushiki wanjye, ni na mama. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, iyo tuzirikanye ibitabo by'abahanuzi tubona uko kuntu baburira umuryango w'Imana utatira isezerano ukagana mu nzira itari yo, bakamenyesha umuryango w'Imana ko bitazabagwa neza, ko bizabakururira ishyano, ariko nanone bagahindukira bagatakambira Uhoraho kugira ngo agire impuhwe. Nicyo twumvise uyu munsi mu gitabo cy'umuhanuzi Mika. Atakambira Uhoraho kugira ngo agire impuhwe, hanyukanyuke ibicumuro by'umuryango, awubabarire, awugaragarize urukundo. Uko gutakamba rero kw'abahanuzi tubona mu isezerano rya kera, Imana yarakumvishe kandi irabasubiza muri Yesu Kristo wigize umuntu. Ipaji y'Ivanjili tuzirikanye uyu munsi iratugaragariza kuko rwose ko Yesu Kristo yigize umuntu, avukira mu muryango, abyarwa n'umugore, agira nyina, akaba ari mu muryango rwagati. Hari abitwa abavandimwe be bari kumwe mu muryango mugari, hari ahatuye abana nabo umunsi ku wundi. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwa muntu, yinjiye mu buzima bwa muntu, hanyuma abubamo koko. Nk'uko tubivuga, ni Imana rwose, ni umuntu rwose, nta na kimwe yirengagije mu bigize umuntu, mu buzima bwa muntu. Uyu munsi rero akaduhishurira icyo gikomeye cyane. Afite umuryango akubwomokamo kubw'amaraso, ariko uwo muryango akomokamo kubw'amaraso ashaka kuwagura, hanyuma twese hamwe n'abo bamuvuga n'uwo muryango avukamo, kugira ngo atwinjize mu muryango wagutse w'abana b'Imana, ku buryo agirana natwe ubumwe, akagirana natwe ubuvandimwe, ku buryo rwose tuba abavandimwe be, ku buryo tuba bashiki be, ku buryo tuba barumuna be, ku buryo ndetse n'umukristu umwigishwa we yemera ko yitwa mama we, kubera ko atwinjiza mu mushyikirano cyangwa se mu muryango wundi, umuryango w'Imana, umuryango w'abana b'Imana, umuryango w'ubutatu butagatifu. Icyo ngicyo rero kubarirwa mu mubare w'abagize uwo muryango, nanone kikaba cyaduha kugaruka tukareba uko twakira bose abo dusangiye ubukristu, abo dusangiye ubumuntu, abantu bose dusangiye iyo ngabire kuba turi abantu, iyo mpano y'ubumuntu,
iyo ndangagaciro y'ubumuntu, uko tubakira, uko dukorana nabo, uko tubana nabo. Ese abo dusangiye bose iyo ngabire y'ubumuntu tubabona nk'abavandimwe, ko Yesu Kristo yatugize abavandimwe? Icyo ngicyo twakizirikanaho uyu mugoroba. Ikindi twazirikana ni inshingano zacu dufite nyine muri iyi si, dufite ku bavandimwe bacu muri ubwo buryo bwagaguye, abo dusangiye ubumuntu, abo dusangiye ubunyarwanda, abo dusangiye kuba turi abakristu, uburyo duhuza umubano wacu n'abo bose ndetse n'umuryango wacu tuvukamo. Hari ubwo umuryango wacu tuvukamo ushobora kugenda rwose ugahutaza izindi relasiyo zose dufitanye n'abantu, ukazihutaza, ugahutaza indi sano dufitanye n'abantu, isano y'amaraso igahutaza isano dufitanye n'umurimo dukora, n'akazi dukora, n'abo dukorana, igahutaza isano dufitanye n'abo duturanye, igahutaza isano dufitanye n'abo dushinzwe, igahutaza isano y'inshingano dufite, igahutaza isano dufitanye n'abemera, isano dufitanye na Kiliziya. Hari ubwo iyo sano y'amaraso ishobora guhutaza ibindi byose. Yesu Kristo rero aratwereka uburyo bwiza bwo kugira ngo iyo sano y'amaraso itaza idapfukirana andi masano yose dufitanye n'abandi bantu, dufitanye n'indi miryango itandukanye, dufitanye n'abo duturanye, abo dusenga, n'abo dukorana. Ahubwo byose uburyo tukwiye gushishoza, kugira ngo hari igihe umuntu iyo bibaye umuryango we avukamo, ibindi byose abishyira ku ruhande. Ariko ivanjiri tumaze kumva uyu munsi iratwereka ko atari automatic kugira ngo ibindi byose tubishyire ku ruhande, naho bigomba kuza mu gushishoza rimwe na rimwe tukareba niba tudahamagarirwa kuba twakura indi serivisi iyo mu muryango wacu tukaba twayigomwa. Tukareba niba mu gihe runaka undi utari uwo dufitanye isano y'amaraso atadukeneye kurusha dufitanye isano y'amaraso, undi tudafite n'icyo duhuriyeho, tukareba niba atadukeneye kurusha uwo dufitanye isano y'amaraso. Nacyo ni ikintu twazirikanaho uyu mugoroba. Nyagasani Yesu nabane namwe.